Acoka passe kwa Saki, baramutwara. Attention, Abedi acoka passe hariya, Saki Asumani hariya kuranya, arashota, cyagezemo! Zizi Basane kuranya. Ndani Aziz Basane Kulanya abareye amashyi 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 bati wuu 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 wuu. Mukura bagifungura zamuka rimwe, umupira barawutakaza, badakuraho dekura pase y'ubwenge kwa Aziz Basane Kuranya rimwe gusa, rasaba ari muri box, ayikubita hagati mu izamu, plafond, muzamu arasimbuka, ariko umupira uhita wisekura mu rushundura. Rayon Sport yandika igitego cya mbere rero 1, ekipe iya Mukura ubusa. Murera yakangutse. Kabisa kabisa, attention, abareyo bayitunguye rwose, itarakaraba no mu maso, itarakaraba no mu maso rwose, bayikubita igitego. Pira vava cyane kwa Emery Bayisenge, aceka pase kwa Bedi Bigirimana Lokando, acomeka pase vava cyane kwa Chimanga Chirosi, inyuma kwa Emery Bayisenge, Bayisenge Emery acomeka pase kwa Umukiza Obedi, Obedi Umukiza, attention, bamukorera amakosa hano, bamukorera amakosa Umukiza Obedi. Ati ni kufura y'ikipe ya Rayon Sport. Kora amakosa none, ni kato mondo arayirya. Mbonye amahoro, kato mondo arayirya, ni kufura Rayon Sport hano. Bari bakoze amakosa bakoraho Umukiza Obedi. Bahita batanga umupira vuba vuba cyane, bohereza Kuranya, ariko bongera bamutereka hasi. Kato mondo kuri Mbonye Amahoro, ca ku ruhande rw'ubumoso rw'ikipe ya Mukura. Azizi Basane Kuranya kitupa rwose ugira ngo bagacenga ukuguru kubera uburyo areshya n'uburyo nyine yangana mu mubyimba. Attention, reka turebe kufura ikipe ya Rayon Sport hariya kuri Didier, niwe ugiye kwicongamo. Didier Mugisha arayikorogo. Cyagezemo! Cyagezemo! Chimanga Chirembi Ramazan, assalamu alaikum. Abare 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 abare, murihe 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 ndani Fimu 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 Fimu. Rayon Sport itekamo igitego cyiza cyane cya kabiri, mpira mwiza cyane bahinduye w'umuterekano ku ikosa ryarikozwe mu kanya gatoya, simbuka bamwita Ramadhan Chilembi Chimanga, simbuka arabasumba bose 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 bose, yikoza mu kirere nka kagoma, aragenda aterekaho umupira n'umutwe, kichwa lisasi, sasu ridafite ingesi ry'umutwe. Umupira uragenda wisekura mu nshundura. Rayon Sport yandika igitego cya kabiri hano kuri Kigali Pele Stadium. Hita yijugunya mu bafana imbere yabo, akora geste nk'uri gukubita inkoni. Fimbo, fimbo, fimbo! Rayon Sport icapa Mukura mu gice cya mbere ibitego 2-0. Mu ntangiriro kare kare za mapema mapema, igitego cya Basane. Mukabwibwa ko igice cya mbere kijya gusoza, igitego cya kabiri cya Cimanga. Murera iri imbere, ubururu bwabaye ubururu. Abareba batangiye amashyi bati: "Hu sikia, umva Abareyo, umva Murera, umva ikipe y'Abanyarwanda, tega amatwi, bayitereyo, umva, umva sasa." Ah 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 ah! Murera 2, ikipe ya Mukura 0. Mu kanya turahita tujya muri half time. Haya. Kabisa kabisa, Abareyo badatumye Mukura ijya muri half time igifite agatima ko kuvuga ngo byibuze kimwe twanakigombora isaha n'isaha. Bayitera icya kabiri, baravuga ngo niba utekereza kwishyura kimwe, tugende kuruhuka utekereza kwishyura bibiri. Ati byaba byiza tugiye kuruhuka utekereza ko ugomba kwishyura ibitego bibiri. Igice cya mbere cy'umukino rero kirangira, igice cya mbere cy'umukino kikaba kirangiye rero ibitego bibiri by'ikipe ya Rayon Sport ku busa bw'ikipe ya Mukura. Ibitego byatsinzwe na Cimanga Cirwembi Ramazan ndetse na Azizi Basane Kuranya. Shurure Rayon Sport bakaba bagiye kwitera kufura, ariko iraho barengurira hafi ya touchline. Reka turebe. Mukura 0, Rayon Sport ifite 2. Attention, ritatu, mpira arawukaraga hariya, ritatu! Goal! Joseph Saki! Yemwe, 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 bakunzi ba Mukura, abari hano muri Kigali Pele Stadium, abari mu mujyi wa Kigali, abari Huye ku ivuko, ndavuga za Taba, ndavuga za Rango, ndavuga za Muyogoro, ndavuga hano kuri kaminuza, ndavuga hano kabisa muri Huye yose, hejuru cyane. Umusore wanyu Joseph Sake, umusore mwakuye mu ikipe ya Muhazi yunguye ikipe ya Rayon Sport yaranamushatse, mediateri mwiza cyane kabisa ku rwego rwo hejuru, akaba yitabye umupira mwiza cyane wari utewe na Elitatu Maestro Solomon ukinisha ukuguru kw'imoso, karagabari irazamuka wa defenseri ba Rayon Sport. Joseph Sake kuri dread zana nimero 12 yambaye mu mugongo, arasimbuka arabasumba. Wa mugani wa DJ Pius ati: "Ninjira muri club mbasumba", nawe yinjira muri box abasumba, barayikubita umutwe, umupira ugenda widundira hasi mu nguni. Olivier arambura umubiri wose, imbavu zose. Serivisi yari yahaye Rayon Sport ntako yari imeze, yari nziza rwose, ariko asanga umupira wihutaga ufite n'imbaraga, umurusha ingufu, uragenda umutanga mu rushundura. Mukura igaruka igitego kimwe, Rayon Sport 1, Mukura ibitego 2. Sorry, sorry, sorry! Rayon Sport 2, Mukura igitego 1. Barebe, mumbabarire, mumbabarire cyane. Rayon Sport ibitego 2, Mukura igitego 1. Ese iminota ya nyuma Mukura iragombora? Cyangwa Rayon Sport yashyiramo icya gatatu, cyangwa birarangira gutya. Iracyari Radiyo Rwanda. Ruvuyanga, tugarure mu minota ya nyuma, igiye kuba ari iminota ikomeye cyane hatari. Kabisa kabisa. Attention, reka turebe Rayon Sport ryataka hariya, Umukiza Obedi hano, reko.